Haleluya, Yesu Kristo ashimwe. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, abo tubana mu bihe byiza byo gusenga buri munsi, aho uri hose Yesu Kristo ashimwe. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, nshuti zanjye, abakristo tubana mu itorero rya Lion Mountain Church mu Rwanda. Imana ibaha umugisha, Imana ibanezeze. Uyu munsi mwakira umugisha uturutse mu kiganza cy'Uwiteka. Uyu munsi bahindurira amateka, uyu munsi bagurira imbago mu izina rya Yesu Kristo. Uyu munsi Imana yumve gusenga kwanyu mu izina rya Yesu Kristo. Wowe urwaye wakire gukira, wowe mushomeri Imana ica inzira wakire akazi, muri business Imana idudubiza umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Imana rero ibagirire neza. Muri kumwe na Bishop Leonira, umushumba w'itorero Lion Mountain Church mu Rwanda. Turacyari muri teme yacu ivuga ngo nta cyabuza Imana kugutabara, nta cyakitambika mu mugambi w'Imana ku buzima bwawe, nta na kimwe, nta kinyabutware, nta kinyabushobozi, nta kinyembaraga, nta butunzi, nta byubahiro, nta na kimwe, nta cyabuza Imana kugutabara. Imana yihagurukire mu cyubahiro cyayo, byose biraceceka. Imana yigeze yitegereza Abegiputa mu nyanja bashaka kugirira nabi Abisiraheli, irangije yo ngo yarabitegereje gusa kureba cyonyine. Irebye Abegiputa ibarebye igitsure ngo bahise bacikamo igikuba, amagare aribwiriza agenda akururutse, ngo irangije ihagarara hagati yabo. Yakoze ibintu bibiri, yarwanishije kureba, irwanisha no guhagarara hagati yabo n'Abisiraheli. Ngo Abisiraheli uruhande rwabo haba umucyo, batambuka ahantu hari umucyo mwinshi ari ku manywa. Noneho Abegiputa bo ngo biba umwijima w'icuraburindi, ngo barangije barabwirana ngo duhunge kuko Uwiteka ari bubarwanirire akabakiza akabatabara. Nabo ubwabo bamenya yuko Imana ari indwanyi, iyo yururutse irwana kandi ikarengera abayitakambira, abayitabaza amanywa na nijoro. Ndakubwiye rero ngo nta cyabuza Imana kugutabara. Icyo usabwa ni ukwezwa, icyo usabwa ni ukuvana ibyaha mu mutima wawe, mu mubiri wawe, ugatumbira Imana ukayitabaza wumva nta mutima ugucira urubanza. Imana ishimwe cyane. Turacyari muri iyo teme, reka dusome igitabo cya Dawidi, Zaburi 20. Umurongo nashakaga ko tuvugaho ni uyu wa 3, ariko reka duhere ku murongo wa mbere. Zaburi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi, ni ya Dawidi. Dusome. Hanyuma Uwiteka akumvire ku munsi w'amakuba no ku y'ibyago. Uwiteka akumvire. Ndavugana nawe ufite amakuba, ukaba ufite ibyago, ukaba ufite umubabaro, ukaba ufite agahinda, ukaba ufite amarira adakama mu jisho, ukaba ufite gusuhuza umutima. Ndavuze ngo Uwiteka muri iki gitondo cya kare akumvire, akumvire yumve gusenga kwawe, akumvire yumve kuniha kwawe, akumvire yumve gutaka kwawe, akumvire. Kuko nta cyabuza Imana kugutabara, Uwiteka nakumvire. Wowe wafashe ibihe byo kwihererana n'Imana, wowe wafashe ibihe byo guhendahenda Imana, n'ibiryo wabivuyeho urabireka, uravuga uti ndashaka ko Imana yumva gusenga kwanjye. Ndetse waravuze uti Imana, ninjye nawe uyu mwaka wa 2026 ngomba kukubona. Rero ijambo ry'Uwiteka muri iki gitondo riravuze ngo Uwiteka akumvire ku munsi w'amakuba no ku w'ibyago. Imana izajye yumva gusenga kwawe no gutaka kwawe. Imana yumve kwinginga kwawe, kuko nta cyabuza Imana kugutabara, ntacyo. Uwiteka akumvire. Hanyuma izina ry'Imana ya Yakobo rigushyire hejuru. Imana ishimwe. Rigushyire hejuru y'ibyari bikugerageje, rigushyire hejuru y'abari bagukanuriye, rigushyire hejuru yewe, rigushyire hejuru, ugende hejuru cyane y'ibyo bari baguteze. Izina ry'Imana ya Yakobo rigushyire hejuru. Haleluya. Imana yacu, Imana yacu, Imana yacu. Izina ry'Imana ya Yakobo rigushyire hejuru mwene data. Iyo tuvuze ngo rigushyire hejuru, rigushyira hejuru y'ibikugerageza, rigushyira hejuru y'ibyo baguteze, rigushyira hejuru y'ibigeragezo bari bategereje ko biguhitana. Izina ry'Imana ya Yakobo rigushyire hejuru.
Imana ishimwe. Izina ry'Imana ya Yakobo rigushyire hejuru, nirigushyire hejuru, rikuzamure bose babireba. Izina ry'Imana ya Yakobo rigushyire hejuru, izina ry'Imana ya Yakobo rigushyire hejuru, bimenyekane ko wasenze Imana. Imana ishimwe cyane. Imana yumve ikumvire ku munsi w'ibyago n'amakuba. Imana yacu, izina ry'Imana ya Yakobo rigushyire hejuru. Iyo washyizwe hejuru n'Imana, nawe urabimenya ugaca bugufi, nawe urabimenya ukamenya yuko imitego baguteze aribo yashibukanye, nawe urabimenya ukamenya yuko ibyobo bagucukuriye aribo babiguyemo. Izina ry'Imana ya Yakobo rigushyire hejuru. Imana ishimwe. Ushyirwe hejuru n'Imana. Imana ishimwe cyane, ikoherereze gutabarwa kuva ahera h'urusengero, iguha imbaraga. Imana ishimwe cyane. Ndasenze muri aka mwanya, muri iki gitondo, uyu munsi Imana ikoherereze gutabarwa kuva ahera h'urusengero. Imana ikoherereze gutabarwa. Imana niyohereza gutabarwa, urakira igitangaza, urakira umugisha, urakira ibikemura ibibazo wari ufite. Imana ikoherereze gutabarwa. Imana niyohereza gutabarwa, urakira akazi mu izina rya Yesu Kristo. Imana niyohereza gutabarwa ku buzima bwawe. Wowe wari umaze iminsi utegereje urubyaro, uratwita byemere mu izina rya Yesu. Imana niyohereza gutabarwa ku buzima bwawe, iraguhanagura amarira. Wowe wagenda gujojoba amarira amanywa na nijoro, igihe cyose ukagenda usuhuza umutima. Imana yohereze gutabarwa ku buzima bwawe, kuko nta cyabuze Imana kugutabara. Yewe Imana yohereze gutabarwa ku buzima bwawe. Wowe wari urwaye, wakire gukira mu izina rya Yesu. Imana yohereze gutabarwa guturuka ahera, guturuka ahera, guturuka ahera, guturuka ahera. Imana yohereze gutabarwa mu kazi kawe, waguke. Imana yohereze gutabarwa ku buzima bwawe, wa mukobwa we, nawe ubengukwe. Imana ishimwe. Imana yohereze gutabarwa, wa musore we, nawe ukore byemere mu izina rya Yesu. Imana yohereze gutabarwa. Imana yohereze gutabarwa mu izina rya Yesu Kristo. Nutabarwe mu izina rya Yesu Kristo, kuko nta cyabuze Imana kugutabara. Imana ishimwe cyane. Maze nirangiza igushyire hejuru, izina ry'Imana ya Yakobo rigushyire hejuru. Imana ishimwe, kandi iguha imbaraga ziva i Siyoni. Imana ishimwe. Imana niguha imbaraga, iguha imbaraga urushaho kugira ibihe byiza byo gusenga. Imana niguha imbaraga, ni ukuri ugira ubuzima buzima. Imana iguha imbaraga, ukore byemere mu izina rya Yesu Kristo. Imana iguha imbaraga mu izina rya Yesu, kuko nta cyabuze Imana kugutabara. Shalom, shalom. Imana irinde ijambo ryawe.